Genda kubwiye ujye utegura ibintu kare. Ariko ibiryo bigiye gushya. Ujye ubikora kare, ntabwo ibintu byo kugeza nkubwiriza, ntabwo uri umwana, ntabwo uri umwana, urumva? Sijyaye kameze gato. By'abandi mwana imyenda wenda yavanamo n'agahita nigenda gusa hano mbibika babyibye mwakabyara uzakumira koko hari narabitaye. Bamwe bambara za mukombabazi, ndabona ngiye kubarema imyenda y'abandi si ibintu batabona agahita, siko ngiye kuzajya mbijyana iwanjye, ariko n'ubundi ni gakeya, imashini nkayihari. Imashini yanjye ntiheruka amavuta ntakabya. Yes. Hey. Ah, reka da, uriya mugabo ni umunyarwenya. Uriya agira igiparu cyane gikomeye cyane. Ah, yego. Uretse urwenya rwawe sinaru reka nsuhuze hano umwana wa Karori this way. Hmm? Ego kandi umeze ute? Nta kuntu meze pe. Wakwigiza hino se ugasa nk'ugira wa mukobwa we, ibyanjye bya inyoni zabineyemo. Byagenze bite se? Ubwo ndeba ibishoro byarashize, amavuta yarashize, indodo ntazo mfite. Ko numva ibyacu ari nk'ibya nyina wa Bizuru. Bimeze bite se ko mbona uri n'amadokima, izuba ryakurengeyeho? Ndamubwire yakoze ibintu ntabwo byoroshye. Byagenze bite se? Kuba muri iki gihugu biragoye, ibaze. Reba igihe nagendeye, ubu ni saa 8 ngarutse. Ndabibona. Mwana, uzi ko ugera ku muntu hari umwanya ariko akakubwira ati uwo mwanya ntabwo ari uwawe, kandi urabizi neza ko ari umwanya. Kubera iki? Shawe ngora. Ubwo ntiwaba witwaye nabi, ubuyobozi bwaragutwaye, ariko ntabwo ukibona. Duheruka ejo bundi ndimo ndwana na cya gitekamutwe cya ngo ni cya Ngo ni square. Muganga yakabura icupa. Aba ari kuvura. Oya, uriya ni umutekamutwe. None se Akavuga kandi yarakuvuye? Yagiye, ntabwo yavuye, ariko nzabona. Ah, abana bo muri ino minsi wasanga nawe yarakuvuye. Ariko avura indwara nyine zitandukanye. Ngo avura ngo abagore gusa. None se abagabo ntabwo abavura? Akagira ngo noneho narumiwe niko ngo yivurira abagore gusa. Ntabwo nari mbizi ko avura abagore gusa. None se kuvuga ni ugutaruka. Mperuka uri mumubwira yuko ngo urimo ushaka akazi, na n'ubu ntabwo urakabona. Narakabuze ubu ntako ndabona. Ntabwo urabona. Akazi ko muri iyi minsi karagoranye kugira ngo kaboneke. Uretse gato, umudugudu hano tujye tugiramo abantu kandi bafite imirimo. Hari abafite ububari, hari abafite amahoteli yaguhamo akazi, hari abafite amaporoje runaka baguhamo akazi. Wigeze ubona hari uyu mukobwa witwa Nairobi, uriya mukobwa Nairobi uriya? Uyu mukobwa wa Nuza wa Suzana utuye hano Nuza mu hariya mu mudugudu. Njyewe akazi kose nagakora. Eh? Ko kaba kameze kose, cya mbere Mbese ni amafaranga. ko njya mbona ari umusherisheri, kuki utamwegera ngo aguhe akazi? Erega ntabwo nyine. Mbona nyine Birakaze pe, n'ayo kurya nijoro sinzi ko umuntu ari we. Nese akazi byagenze bite? Ahantu uragera ahantu hose umuntu ahaza kuvuga ngo kugira ngo ubone akazi ni uko muryama. Ese ibyo bintu umuntu yabivamo? Ariko mukaba arabizi ibintu na kariya ko sinari mana yanjye simbizi. None ubwo urabona tuzabaho dute? None se muzaba hari uko nacuruje umubiri koko? Reka gucuruza umubiri, ariko kandi nawe ntukigire umwana. Sinkigira umwana. Nese urabona hari ahantu tuzahishyura gute? Tureke ibintu byo Tuzahishyura mu bundi buryo. Ndaza kujya gushaka akazi k'ubukirino. K'ubukirino se urishwa neza kuri bukagoye batari bugusabe? Ariko se mwana nawe rero. Nese ubundi kandi tureke n'ibyo ngibyo. Urabizi neza ko hano hanze bigoye, urumva? Abo bagabo bagukorakoraho kandi ntago baba bari bukurye, siko bimeze? Wakabaye ureka ugakora, byibuze umuntu akajya abona yuko no ku kwezi yajya abona n'ibirayi basi by'1000. Ubuse Ndakurahiye ntawe iwacu wapfuye utyo, ntabwo ibyo bintu nabikora. Ese kugukoraho gusa? Ubwo ntabwo bandiye, ariko ntabwo ibyo bintu ari sawa. Nta nubwo no mu myemerere yanjye ibyo ngibyo rwose Imana ibinyemerera. Ibaze ariko. Ndabona bitazoroha da. None ubwo nese uba kureba icyarahani nacyo gitaye agaciro, uzi ko ari uguta agaciro. Wita icyizere. Akaba ari nta handi dufite amafaranga. Muvandimwe koko. Wita icyizere kuko n'ubundi na hano wahagiye utazi ko uzahagera, ariko wita icyizere. Kandi nanjye n'ubundi ndagumye guhatana mpaka mbonye akazi. Ariko uguze kugira ngo kino cyarahani nkibone. Ntiwasanze nkifite? Nasanze ugifite. Ubu se kuba nkifite nta bishoro bihari nuko hari ndabona. Ubwo se wabigenje ute kugira ngo ukibone? Ni amasomo nateye muvandimwe. Nawe bacuruza umubiri se? Ntabwo nabitinyuka. None urashaka ari ngewe ubikora? Ntabwo kandi navuze ngo ucuruze umubiri pe, ntabwo navuze ngo ucuruze umubiri. Ndi kukugira inama kugira tubone uko tuzajya tubaho. We ntubyumva? Nese nk'ubu ni urugero kuri kugendana ibipapuro byawe iki gihe abize nta gaciro, iki gihe uriga ukabubona amafaranga nta ni ukwihangira imirimo kandi. None se ubu ngubu abantu bose bakora mu tubari ntibize? Yabaye n'umwana mwiza ubu ngubu, kera yarigezemo ibintu byo yigeze kubona amafaranga aramurarura. Ntabwo yatwitezaga abantu tutarabona akazi. Ariko ubu muri uretse gatoya, ubu ni muri ino minsi rero yarakijijwe. Oya se. Pe. Amen. Ubu yarakijijwe, urumva? Ubu menya wagiye kujya no muri korari, ubu ari muri tuzi menya. Kabugipo yambaraga nta kibwikoze. Ubu yambara rumbi yasigaye. Imana yakoze imirimo. Amen. Yesu wacu ni mwiza. Noneho arakomeye rwose. Kamwereka akantu koroheje. Abakora mu muhanda bakora amasuku ntibize. Kubera iki? Kigiye kwiga ntabwo bigifite agaciro, uriga ukiga byo kuvuga ngo ufite ubumenyi, ariko ntabwo wiga kuba kuzabona akazi. Njyewe inama nakugiraga yari iyo pe, yo kuguma ugakomeza hamwe ugakora. Erega n'icyo kigabo kigushobora kugukoraho kikaguha na bibiri. Oya, ikigabo cyo kinkoraho nta kintu twumvikana. Urumva? Ahubwo reka mbe ngiye mu rugo, ntute icyizere, kereka nimba hari ukundi kuntu wizeye. Hari ukundi kuntu wizeye? Rero izera Imana. Urumva? Naho ibyo ngibyo byo kugenda nkagenda bakirirwa bankoraho barankoye se? Wa mukobwa we ntabwo ubizi. We waje hariya kuva waza hariya ndakeka ko tutaratangira kwishyurira amafaranga hamwe ngo ujye uyashaka urebe ukuntu bigoranye. None se noneho ubu aho duhagaze igitangaje ni uko mu rugo nta n'ibyo kurya bya nimugoroba bihari. Nari nkwizeye nzi ko byibuze ka kabari ko kwa Dar es Salaam nari nzi ko hari icyo uzakurayo. Ka Dar es Salaam we byihorere bya Dar es Salaam ntubizi. Ngaho basi ugenda urebe kuba uri gukora utwo dusuku, nanjye ndakugeraho mu kanya. Nta kibazo. Sinzi niba wihutaga, ariko njyewe bitewe n'ubuvolonteri ngira twasimbukirayo. Urumva ko mbona muri ino minsi afite umutima mwiza, ntamugusabira akazi. Oya tujyeyo nyabo, tujyeyo rwose. Ntamugusabira akazi, noneho ukajya yakaguha. Kino gikobwa nacyo kiba kinsetse, ndakirangira akazi kikakanga. Ubu kirabona ko bizagenda bite? Ego ndaturaje. Ndaje, nari niteguye. Telefone ko itari kwifata se? Oya, telefone yanjye yazimye, nta muriro uri. We, ntabwo uzi ikinzanye ubu ngubu? Nari mva. Nabikemuye. Gira uti nabikemuye. Kemuye? Cyenda kiraze, nabikemuye, nabirangije. Nteke ko ibintu byatunganye, nta byo Ubu ni ukuvuga kuza. ngo njye ukuntu bigenje umugore Wamwirukanye? Ngeze numva natinzamo, reka mba nkererwa mu mayira, nkererwa muri mu byo gukererwa, kuko narebye nsanga ibintu byo kujya ku mazi ari ibyo kwitesha umwanya. Oya, ibyo byo twari twanavuganye ko yageze mu rugo. Ni ukuvuga rero ndagenda nkukubite mu rugo tu ivi na ivi. Ese aba dufite cyangwa ni umushyeshyeri nyine? Oya, wowe wabaziranye n'abantu abafite amaporoje menshi. Afite amaporoje menshi. Noneho reka nkwereke, reka dusimbukire. Tujye rwose. Sibyo? Tugende. Reka dusimbukire. Tugende, naho nari ngiye mbaye mparitse, mbanze njye gushaka akazi. Reka icya mbere ni Nawe akazi. kandi ni ukuvuga ngo oya, mbese gusa gutekereza undi bira, ariko uriya arakaguha, umufitiye icyizere, ngwino. Reka tugende. Nibyo nakubwiraga rero, turikanze. Umwanzi. Buriya rero ndatungura nuko uzajya nkutungura mu buryo. Amashati se ko atari? Tungura. Oya, iyo nje nta mutima mba mfite, iyo nje kureba nta mutima mba mfite, mbinje mbifunye mu nzira. Iyo rero nakubwiraga ibyo nibyo nakomeza kukubwira, nuko nari nikanze imodoka batwumva, kandi ntabwo bashaka ko abantu ibintu byacu bijya ku karubanda. Umugore namusezeye, namubwira genda genda. Nese ubu ngubu nizere ko uzanjyana no mu murenge basi nka umugore wawe wa burundu. Mbwira uti duce noneho rero mvugishe gitifu, reka amafaranga arikoresha. Ariko abagabo, turi kuwa mbere kandi umurenge bawukora kuwa kane ha. VIP kizi icyo ari cyo? VIP kizi cyo? Mbiye amafaranga, impamvu mbwira aka kamashini ntabwo gashaka akamashini, ugatange ushaka umuntu ugaha. Akako nanjye narakarambiwe ntakubeshya. Nta muntu w'umukene wakihera kugira ngo ushake ibintu byinshi, tugiye gukora bizinesi ifatika ifite amafaranga. Se buriya ntawajya? Kuko njyewe ni ibintu nihaye, ntabwo nkimara kukubona nkabona ko duhuje, navuze yuko ntazabyara umwana imbere uri kuri imashini gutya. Oya, icyiza ni uko umugabo mbonye nawe afite inoti. Ya, mbega twagenda se? Nonaha? Oya, wowe genda witegure, nanjye ubwo ngiye No, reka nkore. kwitegura. Oya, ahubwo wowe. Ngenda ndaza nimugoroba. Wowe genda upange ibintu, imodoka ngiye gushaka umushoferi arakuza. Hari byinshi se mpamvu ugira ngo? Nta kibazo ibyo ufite, niyo waba dukabita ibintu tuzane n'utwawe. Ndaduheka ku mugongo, ibyo se rega iwawe ni hafi y'aho naba. Reka. Hari none se ese byasa hari hirya. Wowe genda bizane, uransanga mu rugo. Wongeye ku mugoroba tayari ndaba nahateye. Si ngombwa bwije. Oya, ntabwo ari bwije, ntabwo bwije. Sawa, wowe itunganye rero. Wongeye ngiye aka karahani ngiye kuga Wareba ugaha. Kabika. Reba ugaha, nta kibazo, ndakubwiye ngo reba ugaha. Ah, nzakagurisha, mbabarira. Oya, nta kibazo rero. Ngaho. Sawa. Ndumva dusezeranye ko ibintu biri bugende neza. Nta kibazo. Nta rwaserera y'umugore Umva. wawe. Sawa, ntacyo, ubwo ngubwo ubwo. Kuraje. Reka nze mbike iki cyarahani, nanjye nze nigende njye mu 10:00, 11:00 zose ugeze. 10:00, 11:00. Bana ntumpindire. Wenda 11:00. Hafi. Sawa. Ni iki nari ntegereje? Ngiye kubaho ndamaraye twaheri no kongera kuza gushira kuri iri zuba. Abakire nabo bagenda bantera ivumbi, nanjye n'ejo nkari batera sha kugira ngo sinzabona amafaranga ubwo nabonye cyangwa ateresha. Umwanzuro nawufashe, ngiye ngomba kujya kwishakira ibintu byo kuguma nta mafaranga mfite, undi naribona ikigabo kiyafite kandi ngwino tuvuganeho. Wabaye muka bosi, ariko ibintu ndi kwiyemeza. Kandi sha waje tukavugana ko ndi gukerera. Bimeze bite se? Yewe, ni sawa. Rero agira nkubwire ko njyewe umukecuru wanjye mu cyaro yarembye, ntashye kumurwaza. Bampamagaye mu kanya nari ndi mu kazi, ubu mpise ngenda. Urumva kandi rero, urumva ngewe ntabwo nakomeza kuyishyura ntayibamo hano. Ubwo rero sinzi nimba ndahereza imfunguzo nyiri ibyondo cyangwa ndaruguha ukahaguma, icyo ntamenya. None se bizarangira ryari inzu? Ubukode? Yego, ko buzarangira ejo. Ni nayo mpamvu nyine mpise mfata umwanzuro wo kwigendera. Inka ya Murenzi, ndabaho ntebe. Ubonye nawe urashaka aho ujya cyangwa se simbizi. Oya, ndashaka aho mba nanjye. Ntabwo nakwishyura inzu. Kuko Mana, ese kubona ubundi akazi nakabuze? Oya, ntacyo, ndajya gushaka ahantu. Ahubwo reka nanjye njye kunga mu byo wakoze. Ubwo ngewe rero ngiye kwizanira ibikapu nigendere, ubwo tuzajya tuvugana kuri telefone, nta kibazo. Harya ngo mama ararwaye? Iyi mukecuru ararembye, bamuhamagaye bambwira ko ari mu bitaro. Ubwo rero kandi nta wundi mwana agira. None se sinaguherekeza nanjye ngo ufashe kumurwaza? Oya, kandi mu rugo nta mibereho iriyo ikomeye ku buryo twabanayo. Kandi urumva nzaba ndi mu bitaro, sinzaba ndi mu rugo. Ubwo se twajya kubana gute? Nyine najya nguma mu rugo nkajya mbajya imbere. Oya rwose, mama ntabwo abikunda ibyo bintu, yampitana. Nta kundi nyine. Nubwo arwaye, ariko arwarana umushiha uriya mukecuru, ntabwo yabyemera pe, keretse nabanje kubimubwira, ariko nabwo nzi ko atabyemera. Umukecuru wanyibye arumva namuyobewe. Nta kundi nyine, nanjye ndashaka kugira mfunde imitwe. Ubwo nyine urebarebe mu nshuti ufite. Nahise ubwo twabigenza gute? Gusa tuzajya tuvugana pe, nzanagusura n'aho uzaba uri. Murakoze. Cyakoze nyine ngushimiye ko wari wanamfashije. Eee, nuko bigenze. Umugisha. Kanizanira ibikapu rero. Ubwo ngubwo urahita ugenda nonaha cyangwa? Oya, uza umbwire urufunguzo ndutange, nta kibazo. Okay, sawa, bwo kanizanira ibikapu. Bari kwanga ko tujyana. Bagiye mu rugo. Anyway, nta n'impamvu yo gukomeza kuba imizigo, ariko mbaye umuzigo buri gihe. Nanjye ngomba gushaka ubuzima bwanjye. Biragoye ariko ngomba kubushaka. Byose ni ibiki? Ntabwo nta n'ubwo atangorogoshe iki unaniranye anshakira akazi nkivaneho ku bugoryi bwanjye. Ariko nanone oya, kariya kazi kansabaga byinshi ku buryo ntari bubashe kugakora. Kandi Reka negeke aho muherekeze. Ndabona ahubwo Yemwe, yemwe. n'abashyitsi. Muraho, muraho. Mudugu. Yes, muraho neza, muraho kandi yampaye. None se bigenze bise? Hariya muri mushyitsi hariya. Eh? Muri mushyitsi hariya. Tuba twicaye. Eh, Eh, none se bigenze bite ko mbona mufite ibipfurumba? Hmm? Niko. Abashyitsi nibo bicara. Nahiro, biteze. Ni byiza. Eh. None se kandi uraho? Uransuhuza kandi. Ariko umaze kubyibuha. Niko, ariko amasengesho yakomeje? None ko si none igitakaza Amasengesho kirabaye. arakomeje rwose, mudugu. Eh. Amasengesho ugira ngo se si binyageze kure. Nawe urayakomeje? Eh, koko. Ariko waratezutse. Oya. Mbese yakanzu igera ku birenge bamunyemezaga. Reka da. Gusa uzi ukuntu byagenze? Byageze Ejo bite? bundi baranyibye. Barakwibye? Imyenda yose barancucura. Eh, nako yari asigaranye yagateye ipasi nyine, karangije karashya, birangira agacishije nyine hahandi ipasi yari. Nasi mu bikapu harimo? Neza muri ibi bipfurumba nta myenda irimo? Reba se. Eh. Nagiye ngenda mu nshuti zanjye bamudupantaro, kandi urabizi nawe nta bantu nari nziranye nabo basenga. Eh, none se ugiye hehe ko mbona bize? Ariko kuvuga ni ugutaruka. Eh, nari nkuzaniye uyu mukobwa, uramuzi? Eh, uyu nguyu ni ukuvuga ngo uyu mukobwa umwe wa Suzana hano imbere yanyu hano. Ariko niko ubu wavuye ku zuba disibe, ku zuba ndabona wikiyanika, ntabwo ureba ibishyimbo. Niko, hanyuma rero ndabizi ko uri umusherisheri ku rwego rushimishije. Uyu mwana w'umukobwa nari mukuzaniye. Muri za business zawe ziracyagenda se? Business zanjye rero nsa nk'umuntu uri kandi Oya, niko uretse gatoya kandi uretse niko. Oya, ndagira ngo nzanire udukweto hano tureture hano, Oya, udukweto twa oya, nta kibazo, inkweto zikuzanire. Reka nzizane, reka nzizane, musigare muganira. None se ni ukuvuga ngo ya business yawe urabona igifite amashagaga? Ndabizi, ndakwizeye cyane. Kuvuga ni ugutaka. Ndeba hano indege irantegereje nyuma y'amasaha 2. Cyore, ugiye mu kihe gihugu? Uragiye se? Kuko ubu nagiye. Niyo mpamvu wambaye. Iyi ndege igihe nzayijyamo ryari? Ugiye mu ndege? Examene nyine Ubwo ziga nyuma ya bajyana hahandi mu ndege. waje ukansengera, nyuma yaho ngire gutya mpure n'umugisha, harimo ubwo abantu banjye bari baragiye barahangatiye n'akazi. Utatanze ituro, watanze ituro, warashimye mu rusengero? Reka umva se. Ubu uri kunyicira gahunda. Ubu ngubu navuze ko ningerayo, namara gushika nicaye ntuje, wenda amaze gufatisha, ngomba kugaruka. Igihe urimo urantera amatsiko, ngenda shaka uretse urimo urantera amatsiko. None se ubu ugiye mu ndege? Yego, nyuma y'amasaha 2 ndayibonye. Inka yacu ndakora guhita ibyaha. None se mbwiza ukuri, mwangize indege mwayumve bigakunda? Iminsi yose si umugisha. Ugiye mu kihe gihugu? Ngiye muri Europe. Yapfa, Imana yacu ikuraho urubwa we, Imana yacu ikiza urubwa. Reka ubu ngiye Ikiza urubwa. kugenda mbe diyakoni, Imana ikorere. Akorera ubwo None se bucuti uretse gato, buzabugabanye. Ako muri sinabwiye ko Europe, wanyibye. muri Europe urajya, muri Europe kuba nzi neza yuko ngo umuco waho no gusenga bitoroshye, ubu n'agakiza bizakunda? Umutima wanjye urejejwe imbere y'Imana. Umutima. Urumva koko ibyo bya Europe byo gusenga njye birandaza, njye nzasenga ku mutima wanjye, kandi Imana hose irakora ibyo bya Nyamara ibi ngibi uri kuvuga ngo uzasenga ku mutima, hama si byo Imana igukoreye byo kujya hanze, ni wowe ubyikoreye cyangwa ni Imana ibigukoreye? None se si Imana se nyifite ku mutima wa mukobwa? Wa mukobwa, bivuga make, uyu muntu agiye muri Europe. Ahubwo muri Muragiye. kuninza mw'abantu. Waje. None se muri Europe ambo rero reka twe Ahubwo gutinda. ejo bundi nzaba n'ubutumire ko bagiye kunyimika da. Oya, reka Imana yemweje we. Ngubu Noneho, yakoze uretse gato. ngubu muri Noneho, iyi umva se. Icyo kuba cyo Urabumva, kizaza. ibyo ngibyo tubyihorere, ahubwo tugize amahirwe yo kuba tukubonye utaragenda. Rero reka tugusengere, noneho uzagenda Reka amahoro. reka ibyo gusenga waba uri kuntinza. Aho ndasengera mu ndege? Ariko se Nanasengera hariya mu cyumba, mbese ubwo nsengera ahubwo wowe vuga uti urugendo rwiza. Yewe. Umuntu udashaka kuba Urugendo rwiza rwo ndarwiteguye. Jambo, yewe. Se nakirere, reba ndabura isaha Ambo. 1. Noneho rero urugendo rwiza bwo wanze isengesho. Ah, Ubwo oya, Imana isengesho yemweje. ntabwo naryama. Imana ibane nawe. Nyamara wa mukobwa wawe mbere bakagusengera. Akira. Yewe. Muransezera se nidusohokane na za nkweto ko ndeba bari kuntinza? Ambo, ibintu birakomeye. Yewe, bangukana ndabishyira hese yandikirana, ndabona ibintu bitoroshye urabona wawe. Kandi reka nkomeze icyaro rero, ubwo nawe numara kugenda urufunguzo urakigira munsi ya rya buye, niho nyine ndararusanga namuhamagara. Sawa, ugende neza kandi warakoze. Eh. Urabona, aho uretse gato, uriya mukobwa yari yambaye Ngasigaye nawe umudiyakoni ndasenga ngo Yari yamubiswe n'iyangara. Abantu basenga muri iyi minsi niko None basigaye. se iyo umuntu agiye kujya i Burayi yambara mini? Akambara mini nyine kugira ngo abazungu bamurebe ko ateye imiterere, ntabwo yakubitamo ipantaro cyangwa ngo akubitemo za rumbi, agomba gushyiramo utuntu nyine tugeraho bakagenda bareba ariya matako Ngere yiwe. Nkubwire, nkurikije uburyo twaganiriye, nkurikije uburyo ki yababariye, kandi nkurikije uburyo ki bari bafite urugo rwiza, arimo ambwira ukuntu afite ibikorwa, asigaye afite akazi keza karyoshye, yabaye rwiyemezamirimo, hariya Ese arantengushye. buriya hanze ko kagiye, agiye mu kazi cyangwa agiye mu bindi bintu? Niko, none se harya ngo agiye ngo ni hehe harya avuze? Igihugu avuze wewe numvise nacyo nta kigenda. Harya ni avuze Dar es Salaam avuze. Reka, Ngo muri Europe. Ngo muri Muri Europe. Europe, muri Europe. None se muri harya iyo umuntu agiye muri Europe akoresha iki? Ngo bagenda ngo kuri za gari ya moshi, nibyo? Hari aho bakoresha indege nyine, ubundi bakagenda gari ya moshi. Ariko mwe mwarize murabisobanukiwe cyane, mwarize mu mubiri. Noneho hari undi mugabo, uyu mugabo bita Ndatera, umwe witwa Umwe witwa Tawusi. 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 Nawe se yampa akazi? Uriya yaguha akazi. Ntaba ari Uriya muri bya araguha bigabo akazi, biri uriya- aha ngaha uriya. bishaka ngo nimba ngo ashaka ngo akazi, dore Reka da. abana muri iyi minsi ujya gusaba ahantu akazi bakabanza bakavuga ngo tanga. Ah, va kuri Ndatera nawe. Wasanga nawe ari muri abo Ndatera ni ngabo ngo umurokore. banza utange ngo ibyo Oya, utanga. Ndatera ni umurokore kandi noneho Aba bose afite ni umbaza, afite n'ishyaka ryo guhindura umudugudu, guteza imbere umudugudu, guteza imbere, gufata abana badafite akazi akabahereza akazi, urumva? Ndatera nzi Nta neza. kiguzi, nta Ndatera cyo. wowe wigira ikibazo, ahubwo nari nayobye. Sha, muri iyi minsi tuba dufite nyine, tuba dufite no guhangayika. Reka Abantu nkwereke. dusaba akazi We, reka ntabwo biba nkwereke. byoroshye. Ndatera araguha akazi, ahubwo ni ukuvuga ngo mu cyumweru gitaha tuzajyayo. Okay, nta kibazo, nimba ari umwana mwiza koko. Oya, n'ubu hano n'ubu hano Ari muri wamuhamagara. ba bandi bavuga ati banza utange iki Oya, kugira ngo nta by'ibiguzi. babanze ngo batange ngo ubu Uriya ni happiness, imfura. izo happiness zabo. Uriya ni imfura. Cya happiness ze nuvuga ngo ni imiti yose happiness. Ngo ni ukuryamana. Ngo kongera icyubahiro Imana yahise, reka, reka. N'aba boss bo muri iyi Oya. minsi baba bashaka kubanza ngo banze ngo muryamane ngo kugira ngo aguhe akazi, kandi ibyo rwose ntabwo nabyemera. Naheba nyine nkashoma, nkaba ndindira, ariko nkazabona akazi gaciye mu mucyo, atari ukuvuga ngo ni ukuryamana. Ibintu urimo mbwira nibyo? He, nibyo. Ubuse se hari aho nagasabye nyine nkakabura? Oya, ntabwo Ndatera yabikora. Ok, reka dutegereze None nimba reka nkwereke, reka icyumweru gitaha uzampamagare, telefone yanjye niyo ifite. Ndayifite. Uzampamagare noneho dusimbukire nko mu masaha ya saa 11 ku mugoroba. Ubwo uzampamagare, telefone yanjye niyo ifite. Nta kibazo, ndayifite. Saa 11 nibwo waba wavuye ku kazi, noneho ubwo tuzabonana. Sawa, murakoze kandi Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane, nawe Imana iguhe umugisha. Sawa. Urakoze. Wagiye ngo muri Europe ntacyo, Ndatera azamuha akazi.